Isaha y'urubyiruko kabisa kabisa ndabyemeza cyane igare rya tungumo naguze ibibanza bibiri igakorokombe je ubikubwira uru ruganda ndutangizana kuko ndutangije amafaranga 2000 urakora mutuzi undi expert now ukakoraho ukasigiriza nkasigo umugeni akazi kagera amafaranga kabisa isaha y'urubyiruko ndi nubwo nayaguhije nanye ndashaka kubenje niye Ni kiganiro cya Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga kigamije gushishikariza urubyiruko rw'u Rwanda gukunda umurimo bakiteza imbere. Ni buri wa gatanu kuva saa 12:15 kuri televiziyo y'u Rwanda na buri wa gatandatu kuri radio Rwanda kuva saa 9 z'amanywa. Kuzibe kiganiro saa y'urubyiruko ndabasuhuze. Je ni ambassador wa consumer mu Rwanda usanzwe mbageza mu kino kiganiro. Ndagira rero uyu munsi tuganire ku kintu cyitwa urubyiruko otusa ikoranabuhanga kweteza imbere ibikorwa by'intasikiro nkuko musanzwe mubizi urubyiruko rumaze imyaka myinshi rwiteza imbere kandi na leta y'u Rwanda ikarusugikira ndetse abagaragaza ibikorwa by'intasikiro leta ikabahemba ikabatera akanyabugabo zireka tuganire n'abo bantu kugira nti namwe bibabere umusemburo wo gutekereza cyane no guhanga udushya no kuyahanga imirimo no kuzamura impano ziturimo twebwe nk'urubyiruko Uyu munsi rero tutabatindiye reka turebe icyo rubiruko rwarusize abandi ese cyari iki ese kuva bahubonye amahugurwa bamaze kwegeza kuki tutatinze rero reka tubumve turagaruka Youth Connect ni imwe muri gahunda za ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga igamije guhuza urubyiruko ukeneye amahirwe mu bintu bitandukanye naho ayo mahirwe ari sirwa na magambo yo mu cyongereza yavugaga celebrating young Rwandan achievers tubisobanuye nishimwe ryagenewe urubyiruko rwakoze neza rwitwara neza dushaka ko baba intangarugero murundi rubyiruko. Kira gikorwa cya Sirwa Award ni gikorwa kimaze kumenyerwa. Uyu mwaka rero twafashe icyemezo cyo kugirana ubufatanye na n'umuryango Imbuto Foundation. Kira gikorwa mu byukuri icyo kireba ni urubyiruko rw'indashyikirwa rwageze ku bintu by'intangarugero kugira ngo urubyiruko rundi rubarebereho rwemere ko ibyo bintu bishoboka. Nahembewe ibintu bijyanye n'ubushakashatsi mu buganga na santé publique nakoze ndimo gukora amashuri yanjye y'uko muganga no gukora specialisation icyo bita PhD muri santé publique ubushakashatsi nakoze ni ikijyanye na ikintu bita PBF performance based financing kya gihe muri 2005-2006 guverinoma y'u Rwanda ikoresheje ministeri y'ubuzima yatangiraga kiriya gikorwa cyo kugerageza gufasha abantu bavura mu centre de santé n'abajyanama mu buzima kugira ngo tuongere umushahara wabo tubahaye ubundi mushahara ariko uri linked kuri performance yabo n'iki gihembo ni ikintu byatumye menyekana ku isi bakatuma bamenya ko hari abashakashatsi b'abanyarwanda bakoze ibintu bishobora kugira impact kuri ibindi bihugu cyatumye nange mbona responsibility ikomeye cyane kugira ngo ngerageze ku inspiring abandi ba youth kugira ngo nabo bashobore gutera ziriya ntambwe nari cya gihe nigishaga muri kaminuza y'u Rwanda na n'ubundi cyakomeza kwigisha byanafashije cyane gufasha kwigisha abandi kugira ngo nabo batere imbere bamenye ubushakashatsi kuvuga ikintu cyose ukora bituma biguha izindi ngufu utari ufite kubera ko uba uhawe kiriya cyizere ikintu nabwira urubyiruko nuko ubu urubyiruko rufite amahirwe akomeye cyane kuba turi urubyiruko rw'u Rwanda nitwa
kwa Nyirabarame Epiphany nkabamvuka mu karere ka Nyaruguru nkabandi ni umwathlete natangiye atletisme muri 1995 mbo wa mbere hanze urwanda twa ibikombe mu cyama ikikombe cya maraton nge nakizanye nabaye wa mbere muri maraton mu Butaliyani nkuraho igikombe ibikombe bitatu mu Butaliyani 3 kilometre de Bruxelles nakuye ibikombe bibiri muri Francophonie nzana ibikombe bibiri nahandi hagiye hanyuranye no muri za Jeux Africains gutyo nagendaga nzana ibikombe nazanye ibikombe byinshi umunsi madamu wa president mpamagara ngo nze kwitaba guhembwa kimwe n'abandi mu bakobwa b'indashyikirwa byarandenze mpageze bampaye igihembo numva ni ibintu bikomeye igikombe nahawe na madamu wa president cyangira akamaro kanini cyane gituma nitunyuka mu bandi nubwo nitunyukaga ariko sinitunyukaga nk'uko nakwitinyuka numvise ko ari abandi bandi inyuma bakigikiye babona ibyo nkora bakumva bifite akamaro Isabelle Kamaliza nkaba ndi nyobora umuryango witwa Solid Africa ufasha abarwayi batishoboye mu bitaro bya leta ubu tugaburira abarwayi bagera kuri 300 buri munsi mu batishoboye dukorana n'ibitaro tukabagura n'imiti tukabaha ibikoresho by'isuku twanubatse n'akazu k'abana bashobora gukiniramo bakibagirwa yuko barwaye kitwa kinawukire none no gutera inkunga badashoboye kubona amafaranga y'ukuriha naho baba bafite mituweli. Kedye gitekerezo numva cyatangiye kuva kera naho ntari ndimo ndabikorera mu Rwanda ariko aho niga mu Bubiligi naho nafasha abantu badafite aho baba mu muhanda. Umunsi mpambwa igihembo narishimye nabyumvise ni nk'uko waba uri mu rugendo noneho umuntu akagwa kuraje akagwa morale akavuga turimo turabona ibyo mukora nimukomeze gutyo nabibonye nk'uko nka encouragement yo kuvuga yuko ibyo turimo turakora twebwe nk'urubyiruko twishize hamwe nabo babibonye kandi nabo babyishimiye kandi natwe byaduhaye na morale yo gukomeza umuntu akora nibindi gero cyo nabwira urubyiruko ni gutinyuka. Youth Connect Champions and Young Rwandan Achievers Awards. Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga ifatanyije na Imbuto Foundation bagiye guhemba urubyiruko rw'abanyarwanda rwageze ku bikorwa by'indashyikirwa mu mibereho ndetse no mu kazi rukora. Hazahembwa kandi imiryango cyangwa ibigo bifite ibikorwa byo guteza imbere urubyiruko haba mu mirimo, kubongerera ubushobozi ndetse n'ibindi. Tora urubyiruko cyangwa ikigo cyagaragaje ibikorwa by'indashyikirwa. Uzuza impapuro zabugenewe ziboneka ku rubuga rwa Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga wa.ict.gov.rw ndetse no ku rubuga rwa Imbuto Foundation ari rwo wa.imbutofoundation.org. Izi mpapuro kandi murazisanga ku biro by'uturere muherereyemo bikazarangira ku ya 30/10/2015. Umwaka usize rero byari bitasanzwe aho ministeri y'urubyiruko ndetse n'ikoranabuhanga yabashije gushimira urubyiruko rwitwaye neza. Niyo mpamvu bateguye ikintu twakitanga ingando cyangwa youth bootcamp ku buryo ababashije kugera mu babonye amahugurwa baramenyana cyangwa icyo twakwita networking babasha kusangira ibikorwa byabo babasha kusangira experience. Nitwa Ruhumuriza Athanase aba ndirwemeza mirimo abari nange watangije rino shuri rijyanye n'ubumenyi ngiro shuri rikaba ryitwa Kigali International Art College. Iri shuri ryacu rikaba rifite imyuga igera muri 6 twigisha ibijyanye no gushushanyisha amarangi, twigisha gukora amavideo aribyo bita video production, twigisha photography, twigisha web design, twigisha graphic design ndetse na hardware and maintenance. Hari ibyo abantu bajya bakunda kuvuga ati udafite igishoro ntiwakora, udafite umuterankunga ngo ntiwatangira gukora. Oya, iyo ni mindset imaze gusaza. Ahubwo noneho we tugendere no ku bushobozi buke umuntu aba anafite, kuko ikihutirwa ntabwo ari capital, ahubwo ikihutirwa ni business idea. Gira igitekerezo cy'umushinga wumva ushaka gukora, then igitekerezo ubwacyo nicyo kikuzanira na bwa bushobozi bwo gutangira gukora. Kugeza uyu munsi dufite abanyeshuri 63, igitsina gabo ni 48,
abakobwa ni 15 kuko turabyishimira ko twatangiye nta gitsina gore dufite ariko turabona ko bagenda batinyuka iyi gahunda ijyanye no kwiga ibijyanye n'imyuga ikintu wamfashije rero wamfashe gukomeza amashuri nize ku bushobozi uvuye ku mushinga wanjye rero ubu ngubu natangiye no gukora PhD kandi byose biraturuka mu bushobozi buturutse ahanga Cyase ni Psycho Investment Cooperative. Ni ikigo cy'imari cyatangijwe n'urubyiruko rw'abanyeshuri biga muri Yerika. Twatangiye muri 2011 niho icyo gitekerezo nakiganije bagenzi banjye tuyatuzana abantu bati ibiganiro bo mu mabanki muri BNR n'ahandi kugira ngo teori twiga tihuze na handle ni skills kwa n'abantu bafite ubunararibonye barimo umunsi ku munsi aho niho twasanze tukwiye gutangira uburyo twazigama no muri gahunda ya leta yitwa National Saving Mobilization aho nibura hari gahunda y'uko ishora imari y'imbere mu gihugu yaba rigeze kuri 30% muri Vision 2020 ibyo rero twasanze ko tubyiga mu mateori y'idwewe natwe kubigiramo uruhare turavuga tuti dutangiye gahunda yo kuzigama igice cy'ijana uri gahunda natwe twayitangiye yo kuzigama igice cy'ijana mu 2011 mu myaka itatu nibura tukaba tugeze kuri 360,000 ukurikije inyigo twakoraga tukavuga tuti mu myaka itatu twaba dushyizeho ikigo cy'imari nka Societe Limited yo ku rwego rwa kabiri rwa microfinance nawe igitekerezo cyatangiriye ubu dukora turi abakozi batanu bafite akazi gahoraho kagira babiri bafite kontra y'igihe gitoya tukagira abastajeri nangwa se abimenyereza akazi bahamara amezi atandatu tukaba bafite n'abandi bo ku mashuri mu by'ukuri abo nibo bakozi nka team dukorana umunsi ku munsi ikiganiro cyacu rero ntabukiri busoze tutabibukize kutora urubyiruko rwagize ibikorwa bindashyikirwa uyu mwaka Youth Connect Champions and Young Rwandan Achievers Awards Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga ifatanyije na Imbuto Foundation bagiye guhemba urubyiruko rw'abanyarwanda rwageze ku bikorwa byindashyikirwa mu mibereho ndetse no mu kazi rukora hazahembwa kandi imiryango cyangwa ibigo bifite ibikorwa byo guteza imbere urubyiruko haba mu mirimo kubongerera ubushobozi ndetse n'ibindi tora urubyiruko cyangwa ikigo cyagaragaje ibikorwa by'indashyikirwa uzuza impapuro zabugenewe ziboneka ku rubuga rwa Ministeri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga wa3@myict.gov.rw ndetse no ku rubuga rwa Imbuto Foundation ari rwo wa3@imbutofoundation.org izi mpapuro kandi murazisanga ku biro by'uturere muherereyemo bikazarangira ku ya 30/10/2015 isaha y'urubyiruko kabisa ndabyemeza cyane igare ryatunga umuntu naguze ibibanza bibiri igakorokombe Je ubikubwira uru ruganda ndutangizana kuko narutangije amafaranga 2000. Urakora mutuzi ubu ni expert nawe. Ukakoraho ukasigiriza akasigo mugeni. Akazi kagera amafaranga kabisa. Isaha y'urubyiruko. Ndi nubwo nayaguhije nanye ndashaka kuba engineer. Isaha y'urubyiruko. Ni ikiganiro cya Ministeri y'urubyiruko rikoranabuhanga kigamije gushishikariza urubyiruko rw'u Rwanda gukunda umurimo bakiteza imbere. Isaha y'urubyiruko. Ni buri wa gatanu kuva saa 12:15 kuri televiziyo Rwanda na buri wa gatandatu kuri radio Rwanda kuva saa 9:00 z'amanywa.